hakunze kumvikana abaturage bavuga ko batishimiye uburyo imitungo yabo yatejwemo cyamunara bagahabwa amafaranga make adahuye nayo mu igena gaciro. Hakizimana Defense avuga ko hari inzu y'ababyeyi be yamagorofa abiri yo mu mujyi wa Gicumbi yagurishijwe mu cyamunara ku mafaranga angana hafi na kimwe cya gatatu cyayo mu igena gaciro yari yayibariye kuri miliyoni 105. Kwewe twatwara bari batugurije miliyoni 75. Noneho nyuma papa arishura abasigayemo miliyoni 29. Papa menye ko barinda kugurisha cyamunara, nahise ambwira papa ati genda ugurishe ya shamba bagwe miliyoni 15. Papa leta agenda ashiraho miliyoni 5 kuri konte, ariko baranga umunsi baragurisha. Urumva ko bayigushije 37 ati ngiye none amafaranga yasagutse gari he, ati amafaranga ngo bagendeye mu nkiko ngo byose byarangiye ngo byahuriyemo. Harimo abantu bitwa ngo nabashereshere baturutse inaha I Kigali, kuko natwe iwacu mu cyaro hari abaturage benshi bafite amafaranga. Iyo bayibishira na jera we iyo abishira ku isoko akabishira nko kuri banki akavuga ati uyu munsi turajya guteza cyamunara inzu ya kanaka. Ndumva abaturage baho ngaho bari kwishyura amafaranga menshi cyane. Umuvunyi mukuru Anastase Murekezi avuga ko mu mabwiriza y'umwanditsi mukuru w'urwego rw'iterambere RDB agenga ibyerekeye gukodesha, kugurisha muri cyamunara ndetse no kwegukana ingwate hagaragaramo icyuho, ku buryo bakomeje kwakira ibibazo byinshi by'abaturage bavuga ko imitungo yabo yagurishijwe mu buryo bw'uburiganya ndetse hatangwamo na ruswa. Aba komisiyoneri baba benshi cyane bakajya inama n'ugomba n'ubashaka ushaka kwegukana iyo mitungo akabemerera ruswa cyangwa se akabaha n'igice cya ruswa wumvikanye, bakumvikana yuko niba ashobora guhombya iyo mitungo muri cyamunara akayibonda ku mafaranga make azabaha ruswa ingana nk'uko babyumvikanyeho. Ugasanga hari ikibazo kiri mu mabwiriza agendeye ku itegeko ryo muri 2010 ku nshuro ya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu n'iya kane. Ibiciro bizatangwa ntabwo bizitabwaho. Umwe mu myanzuro yafatiwe mu nama y'abaminisitiri idasanzwe yo ku itariki esheshatu werura umwaka w'2020 uteganya ivugururwa ry'amabwiriza y'umwanditsi mukuru agenga ibyerekeye gukodesha, kugurisha muri cyamunara ndetse no kwegukana ingwate hagamijwe kunoza uburyo busanzwe bukurikizwa mu kugurisha ingwate. Umwanditsi mukuru mu rwego rw'igihugu rw'iterambere Richard Kayibanda arasobanuza impinduka mu mabwiriza agenga kugurisha ingwate muri cyamunara. Aho cyamunara ishobora gukorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga, ni ukuvuga abantu bagatanga ibiciro banyuze mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ibyo ngibyo biragabanya kwa kuntu abantu babaga bari ku kibuga bakabasha kugira ibyo bumvikana, ninde utanga menshi ninde utanga make. Hari n'uburyo bw'abantu kuba bari ku aho cyamunara ibera ariko bagakoresha amabahasha afunze. Ibyo byose dutekereza ko bizagabanya kwa kunda abantu bamwe cyangwa gatsiko k'abantu bamwe bicara bakumvikana ngenda tanga ya wura tanga ya kugira ngo ari wowe uza gutanga menshi. Hari abantu bajyaga bazamo mu byukuri utamenya niba ari nabaguzi ugasanga bishe na cyamunara. Mu rwego rwo gukumira bene abo bantu rero mu mushinga w'amabwiriza mashya harimo ingwate y'ipiganwa idashobora kurenga 5% by'igiciro cy'umutungo ugurishwa mu cyamunara. Urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB rugaragaza ko buri cyumweru rwandika ingwate zisaga 300 z'abakeneye inguzanyo mu bigo by'imari. Ni mu gihe nanone ingwate zigera kuri 40 nazo zishakirwa cyamunara kuko benezo bananiwe kwishyura inguzanyo bafashe. Aya mabwiriza mashya azatangira kubahirizwa namara gusohoka mu igazeti ya Leta. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, I Kigali.